ibyisi wibyiringira ibyisi nta nyirabyo urabikunda ukabibura wabiharanira ukanga ukabisiga. Abajene benshi ntabwo usanga abo bari muri uyu muziki baba bari muri muziki iri moderne, rero nkavuga ngo ni ikintu tutakibungabunze mu myaka iri imbere wazasanga dufite ama old generations gusa ariko nta bajene bahari. None se abana bacu bazigirahe? Rero nshimira ukomeje gukurikirana ibiganiro bya Quest TV by'umwariko wowe ufunguye iki kiganiro imbere ya kamera uri kuhabona wamumenye nimba utamumenye yitwa Noella. Turaza kuganira nawe ibintu bitandukanye aho mudukurikira rero muri hose abari mu mujyi wa Kigali, Burasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru, namwe mudukurikira muri hanze y'igihugu turabibona ko muduha ibitekerezo. Reka rero twakire umutumirwa wacu Noella Makuru. Amakuru ni meza yanyu? Natwe tura ni byiza cyane. Twagira ngo ya nawe uduhe ikaze nyine kame nk'umuhanzi. Icyo uzaba ntaho kijya humura inkoni irigihe. Wow. Icyo uzaba ntaho kijya inkono ihera igihe. Kubera iki buriya? Ibyo ni message numva shaka kubikomeye cyane. Ya iyo message kubera iki? Iyo message nuko nyine ikeneye mu bantu. Hari abantu benshi cyane bihebye cyangwa se bumva basa nkaho bacitse intege mu byo bakora, kandi burya mu buzima nyine umuntu burya ahura n'ibimunaniza, ariko ikigaragaza intwari ni ukwihangana nabyo ikazagera kuri ya ntego yari ifite mbere. Niyo mpamvu abantu bakeneye ubutumwa nk'ubwo bakomeza ubereka ko uyu muntu akomeje akarwana hari aho bigera, umunsi umwe uragera nyine bikagira icyo bitanga. Yego. Ese ka rero mwabyumvishe ni umuhanzi twakiriye, reka byumwe hariko mu buryo buvunaguye banze utwibwire Noella ni muntu ki, ubuhanzi ni urugendo watangiye ryari, uyu munsi wa none ni hehe umaze kugera, ya ni byo uteganya imbere? Noella ni umukobwa ndacyari ingaragu, nkaba nkora n'ibintu bijyanye n'ubuzima rusange public health, nkaba ndi n'umuhanzi nyine ubikunda kuko biturutse ku mutima. Nkaba naratangiye umuziki kera ariko ntabikora nk'umwuga, ndirimba bisanzwe, ndirimbira abantu nyine byo kwishimisha, ariko mu gihe ntangiriye umuziki navuga nka career cyangwa se akazi nkaba mbimazemo navuga ko edaye ari nk'uyu mwaka, kuko no mu kindi gihe nakoraga indirimbo ariko ntari focus cyane, navuga ngo ni ibintu ngiye kuinvestisamo nono ndebe ko nanjye byazangarurira inyungu. Yes, ni ukuvuga ngo ni nk'aho uyu mwaka aribwo bitangiye nk'akazi cyangwa nk'umwuga? Nk'umwuga niko navuga. By'ubuzima se cyangwa se by'ubuvuzi wabaye ubiretse? Oya, ntabwo nabiretse, ahubwo ndashaka kureba no ntaho bizahurira, kuko nabyo ibyo nkora kenshi usanga ari ibijyanye no kwigisha abantu uburyo babungabunga ubuzima bwabo cyangwa bakabugira bwiza kurushaho. Urumva rero ni ibintu n'ubundi nabyo nshobora gutanga iyo message nyicishije mu ndirimbo, kuko ariyo mpano mfite yo kuririmba, nk'uko ndashobora kwicisha mu mvugo cyangwa speech cyangwa n'ikindi kintu. Umva rero byahura cyane, ariko kuri ubu ndashaka d'abord abantu babanze bamenye nkore n'undi muziki nabo bakeneye atari n'ubwo buzima gusa, kuko nibyo ndirimba nabyo birakenewe. Iyo umuntu acitse intege urumva byaffectinga nyine no mu mutwe, edeya nabyo birahura cyane na mental health, urabyumva. Rero ntabwo navuga ngo narabiretse, ahubwo ubu ngubu nibwo bigiye kuba byiza kurushaho. Tubwire rero iyo urebye isoko ry'umuziki hano mu Rwanda ubona rihagaze gute nk'umuntu kameme urimo uvuze utenda ngewe ubu ngiye gukora umuziki mbikore nk'umwuga nubwo n'ibindi wenda akora kutazabireka, ubona rihagaze rite, ubona rihehe hari icyuho uvuga ute hangaha ngiye iki cyuho nicyo nje kuziba? Iyo ndebye ku isoko ry'umuziki mu Rwanda navuga ko ririmo riratera imbere, kuko ugereranyije n'imyaka yashize ntabwo ari ku munsi bimeze, hari intambwe bateye ariko nanone haracyari byinshi byo kwiyongeraho kugira ngo tugere ku ruhando mpuzamahanga cyangwa dutere imbere mbese nk'abandi tureba tukifuza.
ariko kubijyanye no kuvuga wenda ngo icyuho nabanje nje kuziba navuga ko wenda nkanje ndimo ndakora muziki gakondo n'izindi ndirimbo nzakora ashobora ko wenda atari gakondo iri pure ariko ngomba nyine kumvikanishamo wa mwihariko wanjye nk'umunyarwandakazi n'uwaba ari muri Amerika cyangwa ahandi mahanga azanyumve amenye aho nturuka amenye nyine ko ndi umunyafurika kandi noneho naka kantu k'umunyarwanda akumvemo niba koko azi umuziki nyarwanda. Ubwo rero navuga ngo ikibonye nge ku giti cyanjye ndi kuziba cyangwa se nzaziba ni icyo ngicyo cyo kugerageza guteza umuziki wa gakondo imbere cyane cyane ko abajene benshi ntabwo usanga bari muri uyu muziki baba bari muri muziki iri moderne rero nkavuga ngo ni ikintu tutakibungabunze mu myaka iri imbere wazasanga dufite ama old generations gusa ariko nta bajene bahari none se abana bacu bazigirahe kuki rero numva nyine ari wo musanzu ndi munda ndashaka guha umuziki nyarwanda ndetse n'umuziki wacu nyine ngugere mwisi kuri rusange yurebye ubona biterwa n'iki kugira ngo urubyiruko rutakangukira kujya mu muziki gakondo kuririmba umuco wacu ubona biterwa n'iki navuga ko impamvu ni nyinshi kuko wenda bamwe baravuga bati iyo ukoze umuziki gakondo ntabwo abantu bahita bagushindukira ntabwo bawumva ko ari ibyo abantu bakuru kuko buriya umuhanzi akenshi akora agendeye ku byo abantu bari bwakire abahanzi benshi nako sina benshi buri muhanzi bashaka ko ibintu yakoze bibwumvwe n'abantu benshi akamenyekana bakabikunda gutyo nyina akamenyekana mu buryo bworoshye kandi vuba rero niba areba akabona mu muziki gakondo harimo abasaza cyangwa n'abandi bantu bakeya n'abajene bakunda nibakeya aravuga ati kuki ntareba handi harimo abafana benshi kari ibyo akora iyo ni impamvu imwe indi mpamvu nanone usanga wenda batarigeze babona amahirwe yo kubona aho babyitoreza akaba yarakuze aririmba nyine izo ndirimbo zigenda muri izo njyana ku buryo kumubwira ngo narimbe gakondo byamugora nyine icyo kintu ntacyo yifitemo yaba urwo rukundo yaba n'ubumenyi bwo kubikora izo mbona ari izo mbogamizi zikomeye no kuba wenda nta bandi bantu babankuhaje nyine ngo bababwire muze wenda nk'uba nk'amarushanwa ya gakondo cyangwa ikindi kintu gishyira imbaraga muri gakondo wabona abantu benshi babimenye cyangwa n'ababizi utaruzi ukabona barigaragaje ariko ubu barare bakabona nta muntu uri kubatera ingabo mu bitugu bakigumira aho ngaho ubona uzabishobora njyewe nza kuri ubu ngubu ndi gukoresha intege mfite ariko nizera ko umuntu agenda akura kandi akaniga rero gushaka ni ugushobora mbona umva ufite ubushake ntacyakunanira ikintu ukomojeho cyo kuvuga ngo abantu benshi bari gukunda ibingi bari gukunda ibi muri ibi bihe ni ikintu yaba na minisiteri y'urubyiruko n'umuco ikunze kugarukaho yaba n'inteko nyarwanda y'umuco n'ururimi bakunze kugarukaho bavuga bati abahanzi b'uyu munsi abenshi ntabwo ari ukuvuga ngo ni bose cyangwa se bamwe muri bo barimo baririmbira ibintu urukoza soni ngaho ngo mu gitanda ngaho ibiki bamwe bakoresha imvugo ngo ibishegu icyo kintu ababikora bakavuga ati ariko rero harimo n'abero bakavuga ati nibyo abantu bashaka wowe ntabwo ureba ko hari ibyo abantu bashaka ngo abari byukora njye ntabwo ngendera ku mbaga nyamwinshi ngo mvuge kuko abantu bashobora kuba benshi ariko bayobye njye ndeba igifite akamaro nkashyiramo umuntu no gutekereza mu by'ukuri se nkanjye ni iki mba nkeneye muri ubu buzima nkiheraho nkareba n'abandi nkavuga ntibyo byose ubu butumwa nzi ko nubwo bwafata abana ariko bazaba bahari ntihazabura abantu bufasha kandi bukabahindurira ubuzima kurusha uko naririmba indirimbo uyu munsi mukayibyina muri ijana ariko nyuma y'amezi abiri hakaba nta muntu n'umwe wayumva ngo mve hari ikintu imumariye ntabwo ndeba ngo bite biba ari ibintu bishamaje nyine abantu bahururira kuko n'ubungubu umuntu aje akiyambura iyo nkuru iravugwa cyane nta muntu utabimenye ariko umuntu wakoze igikorwa cy'ubutwari bamwe bashobora kutakimenya ariko bikazagenda biburuhererekane ku buryo no mu mateka nyuma y'imyaka ijana bazamenya ngo hari umuntu ugeze gukora ikintu runaka rero njye mfata agaciro k'ikintu nkareba mu gihe gishobora kumara kigifite nyine agaciro tubwire rero kuva utangiye gukora umuziki nk'umwuga tubwiye ko kuririmba ari ibintu watangiye kera utangiye gukora umuziki nk'umwuga umaze gukora indirimbo zingahe
ubuyingi ni indirimbo ya kabiri ya gakondo nkoze ko nari nasohoye indirimbo yindi yitwa ibyisi mu mezi abiri ashize ubuyi ni ya kabiri ariko ndimo ndapanga no gukurikodinga izindi nkakora n'amashusho ku buryo nabona album vuba bishoboka turirimbiraho gatoya ku byisi ibyisi wibyiringira ibyisi nta nyirabyo urabikunda ukabibura uwabiharanira ukanga ukabisiga uwagundira ukabizira kandi wararushye ubikorera ibyisi uwo yasibyanye ibyisi nawe sibyawe wow reka noneho by'umwihariko tujye ku ndirimbo iheruka ari nayo tujye twaje kuganiraho tubwire ni indirimbo irimo ubuhe butumwa production yayo twabonye ari audio ese video yayo iri ryari yes tubwire mu buryo burambuye mbese indirimbo iri hanze ubu ngubu nshyashya ni indirimbo yitwa icyo uzaba ni indirimbo naririmbye mu buryo bwo kugira ngo nkomeze abantu bashobora kuba bumva ibyo bakora bitagenda mbaho ihumure yuko nibakomeza gukora ntibacike intege bagakomeza kureba intumbero bafite umunsi umwe bizageraho bigakunda ni indirimbo isa nkaho iza n'imitima cyangwa se irema abantu bumva basa nkaho bacitse intege nkaba ubu ngubu mfite amajwi yayo ariko ndi no muri gahunda yo gutunganya amashusho ku buryo vuba ashobora kubageraho hatagize ikintu kibyivangamo tubwire rero by'umwihariko ku bantu baririmba gakondo burana abantu wenda n'icyiciro ubwacyo cyihariye ariko abantu bavuga ati se gute umuntu ukiri mutoya kuririmba biriya bintu bisaba n'amagambo y'ikinyarwanda cya kinyarwanda nyacyo koko gikomeye bigusaba iki nta mbaraga gusoma ibitabo kuganira n'abantu bakuze ibyo bintu byose kuri wowe nk'umuntu uri hanze by'umwe kwa wundi ukiri mutoya nawe wumva yabiririmba abafite izo mpungenge ibyo nibyo ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo iyo nayo iri muri za mbogamizi nyine navuze z'ubumenyi buke yabutuma bamwe n'ababikunda batasha kubijyamo ariko nk'uko umuntu ajya mu ishuri akiga cyangwa se ugakunda ikintu runaka ukavuga ati cyacyo nubwo ntakizere kandi nzakige nashishikariza umuntu wese wumva ko iyi njyana hari urukundo runaka ifitiye ko yagenda akiga akabimenya kuko nubwo wenda utaba waragize amahirwe nkatwe nyine muri iyi myaka yacu ntabwo twagize amahirwe yo gukura twumva cya kinyarwanda cyiza gikuze cya kera twagiye twiga wenda no mu ndimi zitandukanye ku buryo binagora nanjye ubwanjye wagiye ubyumva ko hari aho ngera nkumva hajemo izindi ndimi z'amahanga bitewe n'uburyo umuntu nyine aba yaragiye yiga cyangwa se nabo yakuriye iruhande ariko nzi nkuko nabikubwiye ngo gushaka ni ugushobora nanjye nta ndi nabyize n'ubu ngubu yewe navuga ngo ntaho ndi ariko mfite ishyaka ryo kubyiga nkabimenya hari ibitabo n'abo bantu nyine bawukumva uko baganira ukajya mu bitaramo ibintu nk'ibyo bigenda bizi kuko no mu makwe ubona abahungu bakiri bato bavuga amahamba n'ibindi bintu by'umuco rero ntugatekereze ko buri gihe baba barakuranye na ba sekuru cyangwa abanyirakuru ahubwo n'ubushake baragize n'ishyaka bakamenya ngo nirihe soko y'ibyo bintu bakajyayo bakabishaka bakabimenya mu buhanzi bwawe haba hari umuhanzi by'umwihariko baba bararimbye mbere iyo twebwe dufata nka gakondo sinzi nimba nabi icyo gihe byaritwaga gakondo ureberaho ahubwo gitangaje uwo numva bavuga nyine mu muryango twaba twarabikomoyeho ni muzehe wacu ubyara mama ariko mu by'ukuri njye nta nubwo nigeze mumenya kuko nakuze nsanga yaritabye Imana ariko mu mateka ye numva ko yari umuntu w'umutaramyi cyane ku gasozi yaratuyeho yarazwi nyine nka hari wa muntu niba habaye igitaramo buri gihe ari we bitabaza bakaba bahamagara ariko nyine byari ndabavuga ngo amaraso si amazi ubwo wasanga hari uburyo byatujemo natwe tukagira urwo rukundo rwabyo ariko nta muntu nigeze mbona ngo avuge ngo agiye kunyigisha ibi bintu mbikunde narabyumvise numva ndabikunze ndabikurikirana ibyo nzi ubu nuko nagiye mbishakisha ariko hari uburyo ureba n'umuhanzi ukavuga uti ngiye uriya muhanzi bikorwa akora ya
kumva ukakunda kumva indirimbo rugero za nkuko wenda nk'umwana ashaka kuzakura yumva indirimbo za kumva arazikunze kubyo najya no kuba umuhanzi uzasanga yarabikuye kuri kwa gukunda ibyo wewe ukora icyo cyo nicyo cyane kuko nanjye ntabwo navuga ngo byavuye hejuru mu kirere binyigo bitamu fite uwo numvise nkumva ndabikunze wenda nshatse no kwisanisha nawe cyangwa se kuba nakora bifite aho bihuriye nibye ko numvise Kamaliza cyane numva Cecile numva Florida numva Muyango numva Barugamba numva bari abantu bose batubanjije muri umuziki nyarwanda numva nyine ibintu bakoze ni byiza nta mpamvu yo kujya gutira iby'ahandi kandi nibyacari byiza bwo numva nabihindura bikaba byiza kurushaho reka tugane ku musozo by'umwe ariko bo hari message ufite ku rubyiruko bagenzi bawe ariko noneho nabahanzi baba ba dimuri ya ntuza ya gakondo cyangwa se babandi bashaka kuyinjiramo nkuko nayo wayinjiyemo message mfite ku rubyiruko nuko bagerageza gukunda ibyo wabo nkuko nta gahunda za leta zora zibashikariza bakunda ibyawo mu ngeri zose ariko noneho mu muziki ho rwose icyo cyo bakizibe cyo kumva ko bazajya buri gihe bumva zo mu mahanga cyangwa se nabagiye kuririmba bakumva ko bakwigana bo mu mahanga ahubwo ari ibyo wabo niba banatira batira ariko bongera mu byo wabo hanyuma no kubahanza message yabyo ngiyo kandi nkana bashishikariza kujya baririmba ibintu bumva ko hari umuntu byakubaka muri societe aho kuba byamugusha mu kibi ndumva ari ibyo hanyuma nkanjye kugitsi cyanye nk'umuhanzi nkaba nsaba abantu inkunga kunshigikira kuko navuga ko ntaho ndagera kandi ntaho nagera ntafite abantu nkeneye ko bantera imbaraga bagakomeza kumva ibihangano byanjye bakanabisangiza n'abandi batabizi mu buryo bashoboye nk'ubu iyi ndirimbo icyo uzaba nzabashishikariza ko wayireba kuri YouTube channel yanjye yitwa Izere Noella bakanayisangiza nyine abandi ku mbuga nkoranyambaga ndumva ari ibyo ngibyo bazaba bamfashije ibindi tuzakomeza Imana izabiha umugisha ndabyizeye kandi hano babona ibikorwa byawe usibye kuri YouTube channel yawe ya Izere Noella ya Noella Izere ahandi ni he ahandi bashobora kubona ibikorwa byanjye ni ku mbuga nkoranyambaga nyine yaba kuri Facebook no kuri Instagram no kuri Twitter hose nkoresha amazina ya Noella Izere uwanshaka wese yambona yaba kuganira cyangwa se no kugira ibindi ambaza kuri ibi bijyanye n'ubuhanzi cyangwa se n'ibindi nkora mu buzima busanzwe ni karibu rwose